Hello friends and family, ndonye ndabasuhuje mwese, nizere yuko mumeze neza, natwe tumeze neza. Uyu munsi rero ndagarutse mu gikoni, ngiye kubatekera imboga, ngiye kubereka ukuntu wateka iyi zucchini cyangwa se courgette, ikakuryohera cyane. Hari abantu benshi badakunda courgette, ariko niba utayikunda uzayigerageze uyiteke nk'uko ngiye kubikwereka, hari ubwo wazayikunda. Si byo, reka mbereke uko ngiye kuyitegura step by step, nawe uzayigerageze uyiteke gutya uzayikunda. Iyi zucchini rero namanjije nayoza nk'uko mubibona, ubu ngubu ndimo ndayikata utu twimbere njyewe ntuvanamo. Akangaka niho ngiye kuzikata ndi kuzishyira. Noneho ikindi, iyo courgette uzitetse wirinda kuba wazibiza. Iyo uzibijije ziba zitaye umwimerere wazo, ndetse no mu gushya zikaba zifitemo amazi menshi kubera nazo zisanzwe zifite amazi muri zo. Ngiye rero kuziteka zihishwe n'umwuka. Iyi safuriya irimo amazi, akangaka nazikatiyemo ndagashyira hejuru, noneho mpfundikire ntereke ku muriro, ntegereze mpaka zihiye. None ibirakurikiraho ndabibereka. Mu gihe rero courgette zacu dutegereje yuko zishya, reka tube turimo turakata ibindi birungo bitandukanye. Ibirungo byacu nabyo birabonetse, noneho reka tujye kureba courgette ko zahiye. Ndabona zahiye, noneho ubu twazikuraho. Noneho fata agapanu cyangwa akandi gasafuriya tugashyiramo amavuta.
tugiye kumanza dushyiremo tungurusumu, tumanze tuyikarange iri yonyine. Urayikaranga kugeza ubona isa nk'itangiye guhindura ibara, ariko ntabwo utegereza ko nabwo yashirira. Yahinduye ibara nk'uko mubibona. Noneho reka dusukemo bya birungo. Nabwo ntabwo urekera kuvanga, urakomeza ukabivanga ari nako nyine uri kubikaranga, ariko nabwo ntabwo ureka ngo bize gushya bihwane cyane. Biba byiza kubireka bigifitemo ububisi. Reka dushyiremo n'umunyu. Noneho igikurikiraho tugiye gushyiramo uturongo tw'amafu. Tugiye gushyiramo iyi black pepper. Dushyiremo n'iyi ni oregano. Dushyiremo n'aka ni paprika. Dushyiremo n'iyi koriyanda. Dushyiremo n'iyi ngiyi nutmeg. Reka dushyiremo n'akamagi kamwe. Urakomeza ugakaranga, ariko icyo turakora turirinda ko byashya. Tubishaka ari imijugwe, nibyo byiza. Mukomeze gukora like, comment, share. Ntimwibagirwe no gukora subscribe kugira ngo video yose twaplodinze hano mujye muyibona. Noneho tugiye gusukamo za zucini zacu. Urabona iyo zitetse ku mwuka nta mazi ziba zifite, bitandukanye no kuba wazibiza ugasanga zajenze amazi. Uravanga ariko ukavanga neza witonze kugira ngo utazishwanyaguza bikaba nk'intombe. Uvanga buke buke witonze kugira nudushyira no ku isahani tube dusa neza nyine design wakase ikiri yose.
urabona ko zucini zacu cyangwa se projeti zirumutse zimeze neza nta mazi yajemo nta mazi zifite kubera twazitetse ku mwuka utungutu ni udupersiri ngiye kutunyanyagizaho hejuru urabona ukuntu imboga zacu zahiye zirasa neza no kuzireba ziteye apeti kandi pe ziranaryoshye cyane uko zitetse uko ziraryoha cyane mwakoze kubana nanjye mu gikoni Imana ikomeze kubaha umugisha